Haleluya, haleluya, haleluya! Amamara Kristo, haleluya! Singizwa Mwami, haleluya! Turamamaza imbaraga zawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza imirimo yawe, turamamaza, haleluya, kugira neza kwawe. Haleluya, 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 haleluya! Turamamaza, haleluya, kugira neza kwawe ku buzima bwacu, turamamaza imbaraga zawe mu mibereho yacu, turamamaza icyubahiro cyawe Mwami, haleluya, ku mazina yacu, turamamaza kuri Imana nyamana, haleluya! Turamamaza, haleluya, ko ntawe uhwanye nawe, turamamaza, haleluya, kuri Imana y'inyambaraga, turamamaza kuri Imana idasanzwe, turamamaza kuri icyubahiro cyacu, turamamaza kukomeye, turamamaza kuri Imana nyir'ibihe byose, turamamaza, haleluya, kuri imbaraga zacu, turamamaza imirimo yawe, turamamaza imirimo y'umwuka wawe wera mu buzima bwacu, turamamaza kuri Imana idutabara, turamamaza kuri Imana iturengera, turamamaza kuri Imana iri mu ruhande rwacu, turamamaza kuri Imana, haleluya, ica inzira aho zitari tugatambuka, turamamaza kuri Imana nyir'ibihe. Uhimbazwa Mwami, amamara Kristo, haleluya! Uri nyir'ibihe byose, haleluya, haleluya! Uri agakiza kacu, turamamaza, haleluya, kuri Imana umucyo wacu, turamamaza kuri urutare twubatseho, turamamaza kuri igihome kirekire kidukingira, haleluya! Turamamaza, oh, turamamaza gukora kw'amaboko yawe, turamamaza imirimo yawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza kuri Imana, turamamaza kukomeye, turamamaza kuhambaye, turamamaza, haleluya, kuri Imana yacu, turamamaza ko ntawe uhwanye nawe, turamamaza ko abagufite dufite byose, haleluya, haleluya! Turamamaza ko abagufite dufite byose. Izina ryawe Uwiteka rihimbazwe, haleluya! Turamamaza yo, haleluya, ko abakwiringiye tudakorwa n'isoni, turamamaza ko abakwiringiye dusubizwamo imbaraga nshya, turamamaza kuri Imana nyamana, o haleluya! Turamamaza kuri agakiza kacu. Himbazwa Mwami, amamara Yesu, shyirwa hejuru Nyakubahwa, o haleluya, o haleluya, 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 o haleluya, haleluya, o haleluya, haleluya, o haleluya, haleluya! Turamamaza kuri Imana, turamamaza kukomeye, turamamaza kugira neza, turamamaza imirimo yawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza Mwami w'abana kuri umutsinzi, haleluya! Kuko uri umutsinzi natwe turi abatsinzi, haleluya! Bimenyekane ko tudatsindwa kuko twiringiye Imana ikomeye, haleluya, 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 haleluya! Turamamaza kuri Imana nyir'ibihe yo, haleluya! Uhimbazwe, wamamare, ushyirwe hejuru, haleluya! Izina ryawe ni Uwiteka, haleluya! Turamamaza, haleluya, gukora k'umwuka wawe. Izina ryawe rihimbazwe. Usumba ibigirwamana, usumba ibyiyita imana, usumba ubwenge bw'abantu, usumba ubucakura bwabo, usumba buri kintu cyose cyitaga ko gikomeye, mu izina rya Yesu, haleluya!. Imana yacu ni Imana y'inyambaraga. Hari undi wanditse ngo: "Pasita, mbizi icyuya n'ibyasakuzaga muri plafond byacecetse." Oh, haleluya! Imbaraga z'Imana zirusheho kukubohora. Undi ati: "Dutera haleluya, ngize iseseme, ndacira cyane. Imyanda yari kurimo y'abadayimoni irushaho kumenagurika no gusohokamo." Ndakwibutsa ko umubiri wawe ari urusengero rw'Umwuka w'Imana ugutuyemo, wavuye kuri Data wa twese. Haleluya, haleluya! Imana yacu nihimbazwe. Yo, haleluya! Imana yacu ni Imana ikora ibikomeye bitarondoreka. Haleluya! Imana yacu ikomeze rero kwigaragaza mu buzima bwacu. Hari undi wanditse aravuga ngo: "Njyewe ntuzi imibi myinshi, ubohoke." Undi ati: "Dusenga nayuye, sohora iki, sohora iki, nishimagura mu mutwe, njya no kwihagarika. Imbaraga ze zaraguteye nawe zirimburwe." Undi ati: "Dutera za haleluya, ndayuye cyane, sohora na gaze nyinshi, rusheho kubohoka mu izina rya Yesu." Undi ati: "Turangije gutera haleluya, numva ndabohotse, ngira amarira menshi." Imana yacu ikomeze kukubohora no kugusiga amavuta. Oh, haleluya! Imana yacu rero ni Imana ikomeye, ihera umwanzi wacu mu mizi, imurandurane n'imbaraga ze. Oh, haleluya! Aha hari uwanditse ngo: "Dutera haleluya, ukuboko kw'ibumoso mu kiganza ndababaye hagati y'igikumwe na Musumba byose. Imbaraga y'inyatsi bateje ubuzima bwawe irimburwe n'umuriro ukongora w'Imana, ehe, mu izina rya Yesu. Undi ati: "Dutera haleluya, nagize amarira mu maso, yokera, ngira umuriro mu maboko yombi." Urushaho kubohoka nawe, urekurwe, amaboko yawe arekurwe, wakire umugisha wuzuye. Oh, haleluya! Imana yacu ikomeze gushyirwa hejuru, Satani ajya ahora atsindwa. Oh, haleluya! Satani ajya ahora atsindwa, natwe tujye duhora tunesha. Oh, haleluya! Aho ubarizwa, aho utuye, aho ukorera, tujye duhora tunesha, hanyuma umwanzi wacu Satani ajya ahora atsindwa. Imana yacu rero niyamamare cyane. Oh, haleluya! Hari uwanditse ngo: "Dutera haleluya, gaze, ncira urufuro." Imbaraga z'Imana zirusheho kukubohora. Undi ati: "Dutera haleluya, mwumvise igicuro mu kirenge cy'ibumoso." Imigozi izirika intambwe zawe icagagurwe n'inkota y'umuriro w'Imana nawe. Oh, haleluya! Ntukazirikirwe ahantu hamwe mu izina rya Yesu. Nicyo bisobanura ko intambwe zawe zizirikiye ahantu hamwe, ariko inkota y'Uwiteka icagagura iyo migozi mu izina rya Yesu. Oh, haleluya! Imana yacu yamamare, irushaho gushyirwa hejuru. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Imana yacu yamamare kandi irusheho gushyirwa hejuru. Ni Imana ikomeye cyane kandi ni Imana itangaje. Oh, haleluya! Imana yacu rero niyamamare cyane. Oh, haleluya! Turacyasenga Imana. Oh, haleluya! Imbaraga z'umuriro w'Imana zikomeze kutunyuramo cyane. Oh, haleluya! Zikomeze kutunyuramo cyane. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Shyira ikiganza cyawe cy'iburyo ku mutwe wawe. Ikiganza cyawe cy'iburyo gishyire ku mutwe wawe hejuru, hejuru hariya mu gihorihori, hariya hejuru, hejuru mu gihorihori cyawe. Hari n'abo numvise bahita ngo ni mu gitwariro hejuru. Oh, haleluya! Shyiraho ikiganza cyawe cy'iburyo, hanyuma dutaransifera umuriro. Umuriro, turakoresha vocabulaire ivuga kujagajaga. Uravuga ngo: "Umuriro w'Umwuka w'Imana ujagajaga ingingo z'umubiri wanjye." Turabivuga nk'inshuro zirenze byibura eshatu. Tubivuge byibura inshuro zirenze eshatu kugira ngo umuriro w'Imana, oh, haleluya, ujagajage rero ingingo z'umubiri wawe. Oh, haleluya! Kandi nta kindi tuwutumye, ni ugukongora, haleluya, ibitero by'umwanzi Satani. Umuriro w'Imana ujagajage. Oh, haleluya! Umuriro w'Imana ujagajage cyane. Oh, haleluya! Ingingo z'umubiri wawe. Ngaho shyira ikiganza cyawe ku mutwe. Shyira ikiganza cyawe cy'iburyo ku mutwe. Oh, haleluya! Shyira ikiganza cyawe cy'iburyo ku mutwe, hanyuma ndabara gatatu, duhamagara umuriro cyangwa se dutaransifere, dukore transfer y'umuriro. Oh, haleluya! Rimwe, kabiri, gatatu. Ngaho mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, ndohereza umuriro, umwuka w'Imana mu ngingo z'umubiri wanjye, mpereye mu mutwe wanjye nkageza mu bworo bw'ibirenge. Umuriro w'Imana ujagajage ubuzima bwanjye. Umuriro w'Imana ujagajage ingingo z'umubiri wanjye. Haleluya! Umuriro w'Imana ujagajage, haleluya, ingingo z'umubiri wanjye. Haleluya! Inshuro ya kabiri, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, ndohereza na taransifera, haleluya, umuriro w'umwuka w'Imana ehe mu ngingo z'umubiri wanjye. Haleluya! Umuriro ujagajage ingingo z'umubiri wanjye. Ndakongora ibyari bintuyemo bitavuye ku Mana. Ndakongora, kongora ibyari bigutuyemo bitavuye ku Mana, mwene da. Haleluya! Uti: "Ndakongora ibyari bintuyemo bitavuye ku Mana. Ndakongora, haleluya, ibyari intuyemo itavuye ku Mana, izina rya Yesu." Inshuro ya gatatu, nohereza umuriro w'Imana mu ngingo z'umubiri wawe. Umuriro ushakashake, umuriro ushakashake, umuriro ushakashake, umuriro ushakashake ingingo z'umubiri wanjye. Haleluya, haleluya! Umuriro w'umwuka w'Imana ushakashake ingingo z'umubiri wanjye, zibahoke. Inshuro ya kane, nohereza, zina rya Yesu, nohereza umuriro mu ngingo z'umubiri wanjye. Haleluya! Umuriro w'Imana ushakashake ingingo z'umubiri wanjye, maze mbaho. Inshuro ya gatanu, nohereza umuriro, umwuka w'Imana mu ngingo z'umubiri wanjye. Haleluya! Mu izina rya Yesu, ushakashake ingingo z'umubiri wawe, maze umbohore ibitavuye ku Witeka byari biri mu ngingo z'umubiri wawe, bikongoka, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya! Inshuro ya gatandatu, nohereza, izina rya Yesu Kristo, umuriro, umwuka w'Imana, haleluya, mu ngingo z'umubiri wanjye, maze umuriro w'Imana ushakashake mu ngingo z'umubiri wanjye, menagura imbaraga z'umwanzi, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mbahoke. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Inshuro ya karindwi, nanone urohereza umuriro, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndohereza umuriro w'umwuka w'Imana mu ngingo z'umubiri wanjye. Ndohereza umuriro w'umwuka w'Imana mu ngingo z'umubiri wanjye, ujagajage ingingo z'umubiri wanjye, maze buri mbaraga y'ikuzimu ikongoke, buri mbaraga y'abatayimoni yari indimo ikongoke, buri gitero cy'umwanzi cyari kimpagazemo ikongoke, zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, mbahoke. Haleluya, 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 haleluya! Amen. Imana yacu ihimbazwe. Iyo operasiyo turayirangije. Umuriro w'umwuka w'Imana ujagajaga ingingo z'imibiri yacu, maze ibyari bitwihishemo bitavuye ku Witeka bikongoke. Haleluya! Maze ibyari bitwihishemo bitavuye ku Witeka bigire gute? Bikongoke. Haleluya! Ibyari bitwihishemo. bitavuye ku Witeka bikongoke. Oh, haleluya! Imana yacu ihimbazwe cyane, Imana yacu yamamare cyane, Imana yacu ishyirwe hejuru cyane. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Umuriro w'umwuka w'Imana utunyuremo. Okay, nyuma yo gusenga iri sengesho, oh haleluya, reka turi ubuhamya bwawe ho gatoya. Oh haleluya! Bene data, njya nkunda kubabwira ngo mujye mufuhira imibiri yanyu. Umubiri wawe utameze neza, ntacyo wabasha gukora. Ujye ubimenya, ntacyo wabasha gukora. Waba ukorera Imana, ntacyo wabasha gukora. Waba ari imishinga yawe urimo, ntacyo wabasha gukora. Umubiri wawe rero ugomba kuba umeze neza. Hari uwanditse aravuga ngo: "Ngize ubushyuhe kandi ndi kubabara munsi y'ibere ry'iburyo." Hakore rwose mwisi, hakore, umenagure imbaraga zihicaye, uzitumure, uzibwire ngo: "Ndagutumuye." Haleluya, haleluya, haleluya! Hari uvuze ngo: "Tumaze gusenga isengesho ndinanuye." Ongera winanure gato, uturitse imbaraga. Uravuga ngo: "Ndaturitse imbaraga yari impagaze mu bitugu." Uravuga ngo: "Ndaturitsa imbaraga yari impagaze mu bitugu." Wowe uvuze ngo: "Ndinanuye," ongera winanure maze uvuge ngo: "Ndaturitse imbaraga yari impagaze mu bitugu, imbaraga mbi." Haleluya! Undi ati: "Dusenga isengesho ukuboko kuraremereye bigera mu rushyi rw'akaboko." Uko kuboko kwari kuremereye, gukunkumure, gukunkumure imbaraga zari zirimo ziremeremo zitumuke, ube amahoro. Undi ati: "Tujagajaza umuriro w'Imana, ntuzi imibi myinshi ndaruka. Mu izina rya Yesu, icyari cyakwanduje kimenagurwe, ba amahoro mu izina rya Yesu." Undi ati: "Pasita, ndambitse ikiganza numvishe umuriro, ndambitse ikiganza numvishe umuriro mwinshi mu gihorihori, maze ndinanura cyane nsohora na gaze." Ubohoke mu izina rya Yesu. Undi ati: "Jyewe ngize uburyaryate umubiri wose, ndishima umubiri wose, ariko dusoza gusenga byashize." Imana yacu rero ihimbazwe. Umuriro w'umwuka w'Imana utunyuremo, bene data. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Kugira ngo Satani atsindwe cyane. Oh haleluya! Umuriro w'umwuka w'Imana, oh haleluya, ukomeze kutunyuramo kugira ngo Satani atsindwe cyane. Undi ati: "Jye nayuye ngukira, jye nayuye cyane tumaze gusenga iri sengesho, numva ncitse intege." Imbaraga zigufata mpiri zirimburwe n'umuriro ukongora w'Uwiteka. Haleluya! Undi ati: "Dusenze dufashe ku mutwe, ndayuye, ndanarira, ndikokomora, ndacira, numva imbaraga yari ifatiriye umutwe irandekuye." Thank you, Jesus. Undi ati: "Dusenga numvaga mu rushyi rw'akaboko haryarya, turangije gusenga ndaruka, numva mbaye neza." Thank you, Lord. Undi ati: "Twohereza umuriro w'umwuka w'Imana, ndayuye, ndinanura cyane, ngira ibinya mu birenge byombi n'umuriro." Ibirenge byawe, amaguru yawe yakunkumure, ibyari byarafatiriye ubuzima bwawe bitumuke mu izina rikomeye rya Yesu. Oh haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, oh haleluya, haleluya! Nababwiye ngo Imana yacu ni Imana ikomeye. Jya ufuhira umubiri wawe. Umubiri wawe iyo utameze neza, nta kindi kintu wabasha gukora, kwaba ari ugukorera Imana, kwaba ari ugukorera imishinga yawe bwite, kwaba ari mbese utafite umubiri muzima, burya ntuzibeshye ko n'umwuka wawe ari muzima. Oh haleluya, oh haleluya! Kuko umubiri wawe utuma umwuka w'Imana akora muri wowe. Oh haleluya! Imana yacu rero nihimbazwe, niyamamare cyane. Oh haleluya! Turacyasenga Imana. Reka turebe ijambo ry'Imana, oh haleluya, turi bukoreshe. Oh haleluya! Ni muri Matayo 15, oh haleluya, umurongo wa 13. Matayo 15, umurongo wa 13. Bibiliya iravuga ngo: "Igiti cyose Data wo mu ijuru adateye kizarandurwa." Oh haleluya, oh haleluya! Igiti cyose Data wo mu ijuru adateye kigomba kurandurwa. Oh haleluya, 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 oh haleluya, oh haleluya! Imana yacu rero ihimbazwe. Igiti, imbuto yose ya Satani mu buzima bwawe tugiye kwirandurana n'imizi. Oh haleluya! Icyo Satani, oh haleluya, haleluya, icyo Satani yabibye mu buzima bwawe. Twavuze Matayo 15:13, mwene da. Twavuze Matayo 15:13. Harebe neza, haravuga ngo: "Arabasubiza ati: 'Igiti cyose Data wo mu ijuru adateye kizarandurwa.'" Haleluya! Nizere ko wowe wavugaga ko atariho wahabonye. Haleluya! Rero bene data, reka nkubwire, tugiye gukora umukwabu, okay, tugiye gukora umuganda. Haleluya! Njye nawe na Mwuka Wera dukore umuganda, turandure igiti cyose Data Uwiteka ateye mu buzima bwawe, turandure ibyo ubona umwanzi bihamya umwanzi Satani mu buzima bwawe. Oh haleluya! Aha tugeraho kuba turandura, twamamaza iryo jambo. Njyewe nawe na Mwuka Wera dukora umuganda, igiti cyose Uwiteka atateye mu buzima bwawe tukirandure, icyo atateye mu kazi kawe tukirandure n'amashami yacyo n'imizi yacyo. Ujye wongeraho ako kantu. Oh haleluya! Icyo Uwiteka atateye mu bigega byawe, icyo Uwiteka atateye mu nzira zawe, icyo Uwiteka atateye mu ma projets yawe, icyo Uwiteka atateye mu bana bawe. Yo haleluya! Imana nyir'ibihe byose ikirandure. Oh haleluya! Ndabara gatatu, tugendere rimwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Tangira ukore umuganda uri kumwe n'Umwuka w'Imana. Oh haleluya! Zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Oh haleluya! Igiti cyose Uwiteka atateye mu buzima bwanjye, nonaha nkoranye n'Umwuka w'Imana, ndakirandura. Zina rya Yesu Kirisito, ndakirandurana n'imizi n'amashami n'imbuto zacyo. Oh haleluya, oh haleluya! Zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, igiti cyose Uwiteka atateye mu ngingo z'umubiri wanjye, haleluya, mfatanyije n'Umwuka w'Imana ndakirandura n'imizi yacyo n'imbuto zacyo. Zina rya Yesu, ndagikongoza umuriro w'Umwuka Wera. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Igiti Data atateye mu izina rya Yesu mu buzima bwawe, menagurwe, kirandurana n'imizi n'amashami yayo. Igiti Uwiteka atateye mu rugo rwawe, ndakirandura mu izina rya Yesu. Igiti Data atateye kirandurwe, zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Reka dusubire inyuma gato, twongere dusubiremo iri sengesho, tukirandure mu ngingo z'imibiri yacu, turandure ibyo Satani yateye mu ngingo z'imibiri yacu. Oh haleluya! Mu ngingo z'imibiri yacu turanduremo ibyo bintu. Zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, mfatanyije n'Umwuka w'Imana ndarandura igiti cyose Uwiteka atateye cyameze mu ngingo z'imibiri yacu. Zina rya Yesu, mu ngingo z'umubiri wanjye ndarandura, ndarandurana n'imizi igiti cyose. Uwiteka atateye. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, oh haleluya! Narandurana n'imizi igiti cyose Uwiteka atateye cyaragiye kiba nk'inganzamarumbu mu ngingo z'umubiri wawe. Igiti kigaragazwa n'indwara kirandurwe mu izina rya Yesu. Igiti kigaragazwa n'imivumo itandukanye mu buzima bwawe kirandurwe, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, zina rya Yesu. Matayo 15 umurongo wa 13: igiti cyose Data atateye kirandurwe nonaha mu izina rya Yesu. Mu ngingo z'umubiri wanjye, zina rya Yesu Kristo, igiti cyose Data atateye mu ngingo z'umubiri wanjye, haleluya, nonaha kirandurwe n'amaboko y'umwuka w'Imana. Amaboko y'umwuka w'Imana akirandurane n'imizi yacyo. Haleluya! Ndacyabisubiramo ngo igiti cyose Data atateye mu ngingo z'umubiri wawe kirandurwe n'amaboko y'Uwiteka nonaha, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Ehe, tujye mu bugingo bwawe naho tubirandure, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igiti cyose Data atateye mu bugingo bwawe kirandurwe, zina rya Yesu, biranduranwe n'imizi. Witeka birandurane n'imizi. Oh haleluya! Ibyo biti Data atateye byagiye bigashora imizi mu marangamutima yawe, bigashora imizi mu bugingo bwawe, zina rya Yesu, fatanyije n'umwuka w'Imana. Oh haleluya! Ndabirandura, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibiti byose Uwiteka atateye, haleluya, mu bugingo bwawe, mu marangamutima yawe, mu bitekerezo byawe, haleluya, Uwiteka birandure, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya! Matayo 15 murongo wa 13: igiti cyose Data atateye kirandurwe, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya! Kirandurwe yo, haleluya, gikongorwe n'umuriro w'Umwuka Wera mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya! Igiti Data atateye mu mwuka wawe nacyo kirandure. Tugeze mu mwuka hawe, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igiti Uwiteka atateye mu mwuka wawe kirandurwe, umuriro w'umwuka w'Imana gikongore igiti Data atateye, ehe, cyagiye kikashora imizi mu mwuka wanjye. Mfatanyije n'umwuka w'Imana ndakirandura, agikongora n'umuriro w'Umwuka Wera mu izina rya Yesu. Ehe, Matayo 15 umurongo wa 13. Haleluya! Buri giti cyose Uwiteka atateye mu buzima bwawe kirandurwe, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya! Nonaha mbohorwe. Haleluya, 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 haleluya! Igiti Uwiteka atateye mu buzima bwanjye no mu buzima bwawe, mwene da, haleluya, amaboko y'umwuka w'Imana kirandure. Ibiti byera gusharirirwa, ibiti byatewe mu buzima bwacu na Satani bikaba biri kwera imbuto zo gusharirirwa, imbuto z'ubutindi n'ubukene, imbuto zo kwiheba no kwiyanga, zina rya Yesu Kristo, turabirandura. Ibiti by'umuruho, Witeka birandure ubuzima bwacu. Haleluya! Ntabwo twe tuzajya duhora mu miruho, oya. Ibiti by'imiruho, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, birandurwe mu buzima bwacu. Oh haleluya, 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 haleluya! Amen. Imana yacu ihimbazwe. Oh haleluya! Imana yacu yamamare. Oh haleluya! Imana yacu ishyirwe hejuru. Oh haleluya! Imana yacu yamamare. Oh haleluya! Imana yacu ishyirwe hejuru. Oh haleluya! Icyo Uwiteka atateye mu buzima bwawe kirandurwe n'amaboko y'umwuka w'Imana kandi gikongorwe n'umuriro w'umwuka w'Imana. Oh haleluya! Hari umuntu uri kubohoka mu bikanu. Ibikanu murabizi, hariya ahagana inyuma mu ijosi, ahagana inyuma umanuka mu bitugu. Umuriro w'Imana urushaho gukongora izo mbaraga zari zihicaye, ubuzima bwe bubohoke. Wowe uri kubohoka mu bikanu, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Mwene data, icyo Uwiteka atateye mu buzima bwawe kirandurwe nonaha, kirandurwe nonaha, kirandurwe nonaha. Oh haleluya! Nawe ubabara mu nda cyane, wagira ngo ari nk'ikintu kiri gukatagura mu nda yawe, turavuze ngo iyo mbuto y'umwanzi isohoke mu nda yawe mu izina rya Yesu. Matayo 15:13. Oh haleluya! Ndavuze ngo ibintu biri gukatagura mu nda yawe, wowe uri kumva ubabara mu nda, ndavuze ngo nibitumuke mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, tubohoke. Oh haleluya, oh haleluya! Hari umudamu uri kuribwa amabere, icyo giti data atateye mu buzima bwawe kirandurwe, kivanwe mu mabere yawe mu izina rya Yesu. Oh haleluya, oh haleluya! Hari uwanditse aravuga ngo dusenga nagize amacandwe menshi no kwikokomora ku buryo nimutse njya gusengera muri washroom kuko amacandwe yari menshi. Ubohoke. Oh haleluya, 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 haleluya! Hari umuntu wanditse aravuga ngo pasita, uko umuntu agenda asengera kubohoka, wagira ngo buri muntu wanyuze mu buzima bwanjye nka 80% bagiye basiga igiti kibi. Ego ko Mana yanjye, barabisiga ko babisiga. Yes, ni ukurwana nabyo. Haleluya! Ngo hari aho bigera nkibaza nimba ari ukuvangirwa. Kuki wibaza ko ari ukuvangirwa se? Haleluya! Hari abantu bafite ntuza, bafite mwene ayo mavuta we, bafite mwene ayo mavuta yo gutera ibiti bibi mu buzima bw'abantu. Haleluya! Hari abantu rwose wagira ngo barabisigiwe. Haleluya! Kubera ishyari, kubera ibintu byinshi bitandukanye. Aha undi ati dutera igiti data atateye, mbonye ukwezi kumuritse. Undi ati dusenga nazengereye, ndikokomora, ndacira, nzana n'amazi mu mazuru. Bohoka. Undi ati nibaza nimba hari icyo mfite kinkururira abantu nk'abo. Inyenyeri nziza, inyenyeri nziza. Haleluya! Noneho bakaba barayifashe kera bakayihuza n'imyuka. Rero aho ugeze hose buri muntu ahita abona uri imari ishyushye. Haleluya! Rero igiti data atateye mu buzima bwa mwene data kirandurwe rwose, uba amahoro. Oh haleluya, haleluya! Hari uvuze ngo dushoje gusengera isengesho, njyewe nkomeje gusenga ariko iza amarira menshi. Wohoke. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Undi ati: "Pasiteri, ijambo ri prophetic kabisa." Yes, it is so prophetic. Haleluya. Undi ati: "Turandura igiti Data atateye mu mwuka wacu, umuriro unyuze mu mutwe, nsa nk'ugize isereri, ndinanura cyane." Turusheho kubohoka. Imana yacu rero itugirire ubuntu bukomeye aho ujya hose, mwene Data. Oh haleluya! Umwuka w'Imana akomeze gukora iyo operasiyo, ayikore no mu kazi ukora, ayikore no mu rugo utuyemo, mu nzu utuyemo, ayikore no mu nkomoko ukomokamo. Icyo umwanzi yagiye abiba mu buzima bwawe, Uwiteka kirandure mu izina rya Yesu. Oh haleluya! Imana yacu nihimbazwe. Tugana ku musozo, reka twishinganishe mu maraso ya Yesu Kirisito, zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndashinganisha, haleluya, ubuzima bwanjye mu maraso ya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Ndashinganisha, haleluya, ubuzima bwanjye mu maraso ya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Haleluya! Ndashinganisha, haleluya, ubuzima bwanjye mu maraso ya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Haleluya! Ndashinganisha ubuzima bwanjye mu maraso ya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Ibyajyaga binyambara, ibyajyaga bintsikamira, ibyo byose bimenagurwe n'umwuzure w'amaraso ya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Ndashinganisha ubuzima bwanjye mu maraso ya Yesu Kirisito w'i Nazareti, zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. He, ndashinganisha ubuzima bwanjye mu maraso ya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Haleluya! Nongere kubohoka, nongere kwezwa, nongere kubaturwa. Haleluya! Mbohoke rwose mu izina rya Yesu, amen. Imana yacu iguhe umugisha, mwene Data. Turimo turasoza. Ndahesha umugisha ubuzima bwawe. Uwiteka aguhe umugisha wo guhirwa mu cyo ukoze cyose, uhirwe. Ndahesha umugisha ubuzima bwawe, mvuga ngo icyo ukoze cyose uhirwe. Uwiteka ahe umugisha ubuzima bwawe, aguhe umugisha wo guhirwa, uhirwe. Nurambura ukuboko hari icyo ugiye gukora, uhirwe. Nuvuga ijambo, uhirwe. Nutekereza igitekerezo cyo kwaguka, uhirwe. Imana iguha umugisha wo guhirwa kuri buri kintu cyose ukozeho cyose, mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen, amen.